Umwana yari ari kuganira na papa we, maze papa we aramubaza ati: "Mwana wanjye, wumva uzaba iki?" Nuko umwana abwira se ati: "Njyewe numva nzaba icyamamare, umusitari bazi ku isi hose." Nuko papa w'umwana ati: "Courage rwose, nanjye nuko natekerezaga ko nzaba umukire ku isi, none reba shahu, dusigaye dukodesha mu icumbi, nta n'inzu tugira." Abagabo babiri bari basinze, maze batega imodoka. Bageze mu modoka, shoferi abona ko basinze, maze shoferi niko kwatsa imodoka, arangije arongera arayizimya. Nuko umwe muri abo basinzi arangije yishyura umushoferi, aramubwira nti: "Urakoze cyane." Nuko undi wa kabiri we yaraje akubita shoferi urushyi, maze aramubwira ati: "Wajya utwara gakeya utazatura abantu hasi." Joriji yari ari kujya ku ishuri, ageze mu muhanda ahura n'icyapa cyanditseho ngo: "Genda gakeya, imbere hari ishuri." Arangije agenda gahoro mpaka kugera ku ishuri. Ageze ku ishuri yakerewe, mwarimu aramubaza ati: "Kubera iki wakerewe?" Nuko Joriji abwira mwarimu ati: "Njyewe nari ndi kugenda mu muhanda, mpura n'icyapa cyanditseho ngo genda gake, imbere hari ishuri, ndangije ngenda gakeya, none niyo mpamvu nakerewe."